ni radiyo sarusi kurikira amakuru agezweho muri kano kanya yaba ayo mu rwanda ndetse no hanze yarwo ndabasobije kandi bifurije ibihe byiza sita zuzuye neza ni hadiyo sosiyete yabasa umwanya w'amakuru ku buryo buvuna guhinga inyitwa venusitabi neza abasenateri batangiye ingendo mutuye twose n'umujyi wa kigali mu gikorwa cyo kurebera imiterere n'imicungire y'imidugudu y'icyitegererezo n'isanzwe ya leta yatujwemo abantu banyuranye gusura abaturage bayitujwemo no kugirana nabo ibiganiro hagamijwe kumenya aho bageze biteza imbere igikorwa cyateguwe na sena y'u rwanda giteganijwe gutangira kuri uyu munsi tariki ya cumi na gatatu kugeza tariki ya cumi na kane biri na makumyabiri na gatatu no ku itariki ya cumi n'icyenda kamena bibiri na makumyabiri na gatatu muri iki gikorwa abasenateri biganjemo bigabanyijemo amatsinda hazasura imidugudu mirongo itandatu bakazasura n'iburi midugudu ibiri muri buri karere harimo imidugudu y'icyitegererezo n'isanzwe

ko izi mpunzi zigiye gucumbikirwa mu kigo cya gashora transit center gishinzwe gucumbikira abandi bagiye baza mbere yaho mu bihe bitandukanye iyi gahunda yo gucumbikira abantu bambukira muri libiya bajya gushaka imiberayo ku mugone y'uburayi nubwo abenshi barohama mu nyanja ya mediterane rwanda rwayitangiye mu mwaka wibi na cumi nicyenda nyuma yuko byifujwe na perezida wa repubulika paul kagame kuva icyo gihe kugeza ubu baje ku munsi wo kuwa mbere tariki ya cumi na kabiri kukamena bibiri na makumyabiri na gatatu u rwanda rumaze kwakira impunzi zirenga igihumbi magana atandatu zagiye zituzwa mu nkambi ya gashorane mu karere ka bugesera muri abo barenga magana cyenda bakaba bamaze kubona ibihugu bibakira byemera kubatuza nk'abaturage babyo umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifarance louise mushiki wabatangaje ko yigeze guterwa bana ambasaderi wa mu France stephani dion amahora kwanga kongerera amasezerano Canada wahoze ashinzwe ubutegetsi muri buriya muryango mushiki wabo yabwirutseho ku munsi w'ejo kwa mbere y'itariki cumi na kabiri kaminu ubwo yaganiraga n'itangazamakuru y'ikebeke muri kanada mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka nibwo mushiki wabo yashyizeho umunyakanada akazi ka lonisitenti horere umuyobozi ushinzwe ubutegetsi muri afurankofoni asimbuye mwende wabo johere monti mumpeti uwo muri izo nshingano kuva bibiri na makumyabiri na rimwe impinduka madamu mushiki wabo avuga ko zatumye aterwa ubwoba na basaderi ryo niwe ko natavugurura amasezerano mumpeti azagenda ibibazo n'ubutegetsi Let's see we got kind of dumb

kugendera ku buryo atakibasha gusubiza neza ibyo abazwa bitewe n'uburwayi bujyanye n'izabukuru ibi byakozwe kuri kabuga guha imyaka mirongo icyenda ufatwa nk'umuterankunga ukomeye wa jenoside yakorewe abatutsi ntabwo byakiriwe neza n'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi kubera ko ubutabera bwifuzwaga atari bwo bagiye bakabwa mu ijambo cyagejeje ku kanama k'umutekano ka runigu munsi w'ejo ambasaderi kariya gatatu yifashishije urubanza rwa kabuga yibutsa ko guha ubutabera baza jenoside yakorewe abatutsi n'abayirokotse atari urubanza gusa ahubwo a batanzwe ku gihe amasideri karevega ateti yavuze ko uko gutinda kutabangamira gusa kugera ku butabera ahubwo binatuma abakekwaho ibyaha batagezwa mu butabera ngo baryozwe ibyaha byabo nk'uko bimeze kuri kabuga apuresiye buri mwaka muri mata ibihugu bihuriye muri loni byifatanya n'u rwanda mu kwiyuka jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane baka rwereka umutima bwiza ndetse bakanashima ubudahwema bwa Rwa Ambasaderi w'u rwanda mu muryango wabibumbye gatita kerevaninze ibihugu bikomeje kwinangira mu kugenda bigura intege mu guhana abakekwaho ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane byibutsa ko ubutabera butinze buba butakiri ubutabera mu by'andi makuru perezida wa Kenya uriya muto yatangaje ko igihugu cye cyiyemeje kugirana inama imbona n’abajenerali barwana muri sudani mu rwego rwo gukemura ibibazo byabo yavuze ko kenya nk'umuyobozi wa cariteti y'umukara y'ibihugu byo muri sudani irimo ndetse na etiyopiye asomara na sudani y'amajyepfo yiyemeje guhura n'amashyaka yombi mbonankubone kugira ngo habone igisubizo kirambye cy'umutekano muke muri iki gihugu imirwano ikomeje muri sudani kuva rero kuri 15 mata hagati y'ingabo zwe'umuyobozi w'ingabo f ndets ngao 'abatabazi zwaho aidepitmnigihugu cy'ubushinwa cyokijeugandanunga mugihbihugu by'buregeazuba bikomeeubatera umugongo okubafatira ibihano ari cyamana yamnabahue ibitsina mu gihugu cy'Uganda nkuko byatangajwe n'ambasadri w'ubushinwa muri uganda zanke yavuze ko ubufatanye hagati y'ibihugu byombi bumaze igihe kirekire guhera ibihumbi magana cyenda mirongo itandatu na kabiri nta mpamvu n'imwe rero ku bijyanye n'ishoramari igihugu cy'ubushinwa gifite muri uganda bwatera umugongo ndetse ngo bunafatire ibihano iki gihugu kuri uyu wa kabiri dore Trump turampu wahoze ayoboye leta zunze ubumwe za amerika yitabira urukiko rwo mu mujyi wa mayami muri leta ya forolide kugira ngo asomerwe ibyaha ashinjwa byo kurwara ndetse no gufata nabi inyandiko zirimo amabanga ya leta tarampu wararara yageze imayami biteganyirwa ko agezwa mu rukiko ku isaha cyenda zo muri uwo mujyi ni ukuvuga saa moya zo ku isaha ngenga ngengama ya muti yashinzwe ibyaha bitandukanye bikomoka ku nyandiko zirimo amabanga ya leta yatwaye ubwo yavaga ku butegetsi muri bibiri na makumyabiri na rimwe usanzwe nta muyobozi Amerika wemerewe kubika inyandiko za leta iwe mu rugo by'umwihariko mu gihe atakiri mu nshingano ushakya habuvuga buvuga ko trump yatwaye izo nyandiko zisaga ijana akazibika mu nyubako yizwi yes, nka marirago ndetse zigafatwa nabi kuko zimwe zabitswe mu bwogero izindi mu bwiherero iinyandiko bivuga ko harimo zari zibitse amabanga akomeye nk'ingano y'ibisasu kirimbo za amerika ibitse n'ibindi bihugu ndetse nibi, n'ibihugu nibi, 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 nibi amerika ishobora gutera mu gihe byaba byavogera umutekano wayo tramp rero arya mu rukiko ntubahoze ari umukozi we wa hafi wot nawuta ushinzwe gufatanya nashibuje bakajijisha ubutabera bagamije guhisha ibimenyetso izo mpapuro zitagaragara mewa miyami furansisi walezi yatangaje ko inzego z'umutekano ziteguye neza kurinda abantu basaga ibihumbi mirongo itanu bashobora kuza gushyigikira turampu bwaba ari mu rukiko turampu niwe muntu wa mbere wayoboye amerika ugiye kugezwa mu nkiko aregwa n'ubushinjacyaha bukuru ku byaha bishobora kumujyana muri gereza biramutse bimuhamye turampu nawe bakana ibyo bashinjwa ko bakavuga ko hari ukumwibasira kuri gukorwa na perezida joe biden ngo trump ataziyamamaza mu mwaka w'utaha ibyaha mirongo itatu na biriwi tramp ashinrwa byose biramutse bimuhamye igiteranyo cy'igifungo cy'ibyo kirenga imyaka magana ubu bumaze gushwanyaguza ibifaro cumi na bitandatu by'intambara ikirere ya ha ukwe na leta za Amerika bizwi nka buradurey fayitingi veyikozi ibi ni ibifaro byarashwe mu bihe bitandukanye mu minsi y'ishize nk'uko cnn iri kubitangaza nayo ibikesha byesha urubuga rw'abahorande orikisi rumaze igihe rukusanya amakuru y'ubutasi bwibera muri ukirere ibifaro bya buradurey bigendera ku minyururu aho kuba ku mapine bifite ubushobozi bwo gutwara nibura abasirikare icumi bagiye kurwana byifashishwa mu gutwara abasirikare bikaba byakwifashishwa kandi haraswe mwanzi washaka kubyitambika bivuga ko iki gifaru kimwe kibarirwa miliyoni n'ibura eshatu n'ibice bibiri by'amadolari ya amerika muri uyu mwaka ni amerika yohereje kirene bifaru by'uba bwoko bigera kuri mirongo itandatu jacob janoviske ukorera holis yavuze ko byinshi muri byo Uh, bifarbyarashwe n'ingabo z'uburusiya byangiritse bikomeye ariko bishobora gusanwa mugiheingabo za Ukraine zaba zisubije uduce nibura Alex itangaza ko Ukraine imaze gutakaza ibikoresho bya gisirikare by'ingenzi bisa mu ntambara Ukraine rero ikabaimaze iminsi bitero y'isi byo kwihimura bigamije kwisubiza n'ingabo ku munsi ibiteo sibyo kwihaeingabo byavuzwe ko hari itatu yirukanwemo ingabo nubwo bitavugwa ho rumwe ku mpande zombi

Wagize uruhare muri iyi mpanuka y'intege saa sita iminota y'icumi mwakoze cyane uyu musozi w'amakuru yaragezweho tuze gusubira ku isaha isa kumi n'imwe mu yandi makuru ku buryo burambuye hari itsinda rigari ry'abanyamakuru bari kubategurira amakuru muri bwumve muri ayo masaha wewe na puriranse kwize nange nitwa venusitabi neza ndimukureho urushinge ibiganiro bya radiyo sarusi birakomeje iyi ni radiyo sarusi gukurikira amakuru agezweho muri kano kanya yabaye mu rwanda ndetse no hanze yarwo